Hello friend, nongeye kubasuhuza nanone kuri uyu munsi kandi nongera kubahereza ikaze ahangaha kuri iyi channel y'Abavandimwe TV. Uyu munsi tugiye kongera gusubiza comment z'abantu kuko tumaze igihe tutazisubiza, kuko ndi kubona dufite comment nyinshi, kubona tufite comment nyinshi kabisa. Ubwo rero uyu munsi nabwo twateguye isomo ryo kugira ngo tubanze dusubize comment, kuko ndabona harimo abantu benshi batubajije ibibazo bitandukanye. Ubwo rero umuntu uri bukurikiranire isomo amenye ko niba wari ufite ikibazo kikaba kitarasubizwa, umenye ko nawe ukwiye kwandika muri comment ikibazo cyawe, nawe tukazagisubiza. Kandi nabwo nubona bikoroheye watwandikira kuri nomero zacu ziba ziri aho ngaho kuri screen, maze ukazatubaza ikibazo kuri WhatsApp, nabwo tuba twiteguye kugusubiza nta kibazo. Reka turebe uyu muntu watubajije gutya. Mbere na mbere rero ikintu nkwifuriza ni ugukora subscribe, kandi mpereza n'ikaze abantu bashyashya batubonye bwa mbere ahangaha kuri iyi channel. Reka turebe iri somo rya mbere, iyi comment ya mbere iri kuvuga ngo uzadukorere video y'ukuntu bavuga ibikoresho byo mu rugo. Bamwita nde? Gabriel, bamwita Gabriel. Bamwita Gabriel. Ubwo icyo nacyo ndacyumvisha, ubwo ndi buritegure cyangwa ndishake. Uyu nguyu bamwita Alpha Ibra, nawe yaratubwiye ngo background irimo ni nyinshi, background irimo ni nyinshi. Kuko kuri iyo video yari yarebye yabonye background irimo ari nyinshi. Kandi twishimira cyane abantu mutwandikira comment kuko tuba dushaka kuzisubiza. Okay, uyu nguyu nawe yaratubajije ngo hari icyo utatubwiye kuramukanya n'ingene wakwishyura mu Kigande. Kuramukanya n'ingene wakwishyura mu Kigande. Bamwita Jamil Muryango. Jamil Muryango. Yes, kuramukanya. Ibyo nabyo ndibuze kubitegura turebe. Uyu bamwita Munezero Daniel, mwaramutse. Impore. Ndabisoma nk'uko byanditse. Impore hama ibyo mucisha ko ngaha ni ukuri turavyishimira, Imana ibahezagire cyanke na cyane. Nagomba ndabibarize ibyabavuze iti iyo bavuze uti omusanyufu cyanke yagudde cyanke yatamidde baba bavuze iki? Murakoze. Umusanyufu, murakoze cyane. Okay, uwo nawe bamwita Munezero Daniel. Uwo nawe yabajije icyo kibazo, ndaje ndi bubasubize. Undi nawe yarabajije ngo niba uko wanjye katurebe mwari. Uyu we yarashinze ati mwarimu mwiza uturabyo twinshi cyane. Bamwita Murengera Ntwarije Daniel. Yes. Uyu nawe Good News TV. Nawe yaravuze ati iryo somo murikomeze kabisa. Uyu nawe bamwita Munezero. Icyo nsaba nuko mwoza muvyandika. kuko biratugora ni ukuri, mwaba mukoze. Okay. Uyu nawe yaravuze ati we barenyo, bamwita Bizimungu yaravuze ati mwe barenyo. Ngira ngo ni izi ngizi, izi zindi zimaze igihe, ngira ngo twaranazisubije. Yaravuze ati muzaduhereze part 2 y'uburyo batereta. Part 2 twahise tuyizana n'ibindi kiki ya izi ngizi ngira ngo twarazisubije. Izo twari dutegereje gusubiza ni izi ngizi z'iyi minsi. Okay, reka rero twumve ibisubizo by'ibibazo wenda nka bibiri, ibisubizo by'ibibazo nka bibiri by'abantu batubajije ahangaha, sibyo se? Reka twumve ibisubizo by'ibibazo nka bibiri. Uyu yarabajije ngo Gabriel yarabaze uzadukorere video y'ukuntu bavuga ibikoresho byo mu rugo. Iyi ngiyi isaba video yose, isaba video yose. Reka ndebe uyu muntu wundi watubwiye ngo iyo bavuze umusanyufu ya ikindi. Iyo bavuze ngo omusanyufu, omusanyufu mu rurimi rw'Ikigande, omusanyufu mu Kinyarwanda ni umuntu wishimye, wishimye, umuntu wishimye. Oyo mukazi musanyufu, uwo mugore arishimye. Oyo mukazi musanyufu. Oli musajja musanyufu, oli omusajja musanyufu, uriya mugabo arishimye, musanyufu, ni uko nguko bisobanuye canke yagudde. Ikindi kibazo kiravuga ngo iyo babajije se ngo yagudde, cyangwa bavuze iri jambo yagudde, ijambo yagudde risobanuye ngo yaguye. Oli omusajja yagudde, oli omusajja yagudde, uriya mugabo yaguye. Enyumba yagudde, enyumba yagudde, inzu yaguye. Enyumba yaffe yagudde, inzu yacu yaguye. Vakedo yagudde, vakedo yagudde, voka yaguye, yagudde. Iryo ni ryo jambo risobanura yaguye, yagudde. Undi ikindi kibazo yabaje ngo yagudde cyanke yatamidde, baba bavuze ibiki? Murakoze cyane. Aha, irindi jambo yabajije ngo iyo bavuze ngo yatamidde, yatamidde bisobanuye iki? Ijambo yatamidde risobanuye ngo yasinze. Oyo mukazi yatamidde, oyo mukazi yatamidde, uriya mugore yasinze. Oli mukazi mutamiivu, oli omukazi mutamiivu, uriya mugore ni umusinzi. Oli omukazi mutamiivu, oyo omukazi yatamidde, uriya mugore ni umusinzi. Undi yarashimye, undi nawe yaravuze ngo mujye mutwandikira, mujye mubyandika. Okay, ya tuzajya tubikora rwose, tuzajya tugerageza tubyandike. Hari icyo utatubwiye kuramukanya? Okay, hari icyo utatubwiye kuramukanya n'ingeni wakwishyura mu kiganiro kuramukanya. Reka tuvugeho utugambo dukeya mu kuramukanya. Nababwiye ngo iyo uri kuramukanya mu gitondo bavuga ngo wasuze otya, ku manywa bakavuga ngo wasiibye otya. Wasuze otya nno nnyabo, wasuze otya nno nnyabo, waramutse ute mugore, cyangwa se umuntu w'umugore uramusuhuza ngo wasuze otya nno nnyabo. Noneho umugabo ukavuga ngo wasuze otya nno ssebo. Iyo ari babiri bavuga ati mwasuze mutya banyabo, mwasuze mutya banyabo. Abo ni babiri cyangwa se benshi. Mwasuze mutya banyabo mu gitondo, mwaramutse bagore. Okay, ku manywa navuga ngo mwasibye mutya bannyabo, cyangwa se mwasibye mutya bassebo. Abo ni abantu b'abagabo uvuze mwasibye mutya bassebo. Iyo ari umwe uravuga ngo wasibye otya no ssebo. Gyebaleko, wakoze. Gyebaleko, gyebaleko, wakoze. Gyebaleko. Ya, ngira ngo ni uko nguko amagambo bagenda bayavuga, ndetse tuzajya tugenda tubategurira n'ayandi masomo. Gusa hari ikibazo nyine mbonye gisigaye kitarakorwa, ariko iki ngiki kirashaka isomo ryose, ibikoresho byo mu rugo. Uyu muntu Gabriel nawe tegereza isomo ryawe, nawe turi kurizana. Ubwo nshubije abangaba bakaba bashubijwe, nawe isomo ryawe riri kuza. Imana iduhane umugisha. Mwari kumwe nanjye Theo MC. Ntimugende mudakoze subscribe ahangaha kuri iyi channel yacu y'abavandimwe TV, twigisha ururimi rw'Ikigande. Bye bye. Murakaza neza, murisanga rwose.